bivuze ko abazirukanga full marathon baza iyo circuit cyangwa iyo nzira bazanyuramo inshuro ebyiri hanyuma aba half marathon cyangwa igice cya marathon baza bo bazazunguruka inshuro imwe gusa munyemere rero ngo izo details murazibonye munyemere rero n'umwanya perezida wa Rwanda Athletics Federation kugira ngo abagezeho ijambo ry'umunsi murakoze mwiriwe neza urakoze cyane Bwana Ndekezi Vice President kuko twinjije muri uyu mwanya nk'uko Vice President yabibabwiye nitwa Fidèle Mubirigi nkaba ndi Perezida wa Federation y'Athletisme ishyirahamwe ry'imikino ngororamubiri mu Rwanda twabatumiye uyu munsi kugira ngo tubagezeho ibikorwa bijyanye n'imyiteguro ya marato kuko muri abafatanyabikorwa bakomeye cyane tubana cyane muri runo rugendo kuko ari mwe muyoboro cyangwa ari mwe mudufasha kugeza amakuru yose akenewe ku Banyarwanda nk'uko mubizi Kigali International Peace Marathon cyangwa marato mpuzamahanga ya Kigali yitiriwe amahoro maze igihe kinini ni competition mpuzamahanga ifite ibyangombwa byose byuzuye bigira competition mpuzamahanga kandi ikaba ifite n'umwihariko niyo competition yo nyine ku isi ya marato yitiriwe amahoro niyo yonyine ku isi amahoro rero mu Rwanda Rwanda rwacu muzi ni ikintu gikomeye cyane kuko kigaragara cyane mu mateka yacu agaragaramo kubona amahoro no kuyabura byose biri mu mateka yacu ariko icyo duhurizaho kugeza ubu ni uko importance cyangwa agaciro k'amahoro tw'abanyarwanda tugafata mu buryo buremereye wenda kurusha n'abandi banyamahanga kuko tuzi igisobanuro cyo kuyabura ikindi ni uko rino rushanwa ryacu rya marato ni rushanwa hari icyo bita patronage cyangwa biri mu kiganza cyangwa yitirirwa umukuru w'igihugu biri muri patronage y'umukuru w'igihugu ibyo nabyo ni ikindi giha uburemere bukomeye rino rushanwa nk'uko mubizi twagize ikibazo cy'icyorezo cyashyize isi hasi yose cyageze ahantu hose bituma iyi competition itaba mu mwaka ushize umwaka wa 2020 nk'uko byari biteganyijwe twagiye tugenda twimura benshi muri mwe twaravuganaga mbaza ati se perezida maratizaba tuzitwayishyize aha hagira ati se bimeze bite tuzitwayimuri aha ariko biza kurangira ku by'ukuri maratitabaye ntabwo ari ubu imbaraga nke twashyizemo nibyo muzi imikino yari yarahagaze abanyarwanda barashyize imbere kwirinda kandi byaraduhiriye kuko icyorezo ntabwo cyatugizeho ingaruka nubwo zikomeye ariko hari ababonye ingaruka zikomeye zirenze zacu aho rero byoroheye twumvikanye n'abayobozi dufatanya kureba uko ibintu bimeze noneho hafatwa icyemezo cy'uko marato izaba muri uyu mwaka ikaba ku itariki 20 z'ukwezi kwa gatandatu nk'uko mubizi mbere ya marato hari ibigenda biba ngira ngo Vice President yababwiye ko hazaba night run n'itariki zaberaho ubwo nabyo tuzabikora ariko icyo tubatangariza ni uko tubasaba ubufatanye bwo gusobanurira abanyarwanda yuko nubwo ino competition igiye kuba ariko hazaba hari mu mwihariko ugereranyije n'izindi competition zabaga kuko hazazamo kubahiriza amabwiriza yo kwirinda kino cyorezo yizweho neza Federation y'Athletisme ifatanyije n'izindi nzego
zibishinzwe cyane cyane iz'ubuzima. Ubwo rero nimubona impinduka tuzagenda tuzibatangariza kuri uburyo tuzagenda tubaha ibyo mushyikiriza Abanyarwanda, uburyo bizagenda, ariko ibyakorwaga byose bizakorwa ari marato, ari half marathon, ndetse na run for fun cyangwa run for peace. Iyo twinjiye muri kino gikorwa, kuri hagenda haba ibintu byinshi, abasaba yuko cyangwa n'abateguza yuko tuzagenda tubakenera, nkaba rero mbasaba ubufatanye. Ndabasaba ubufatanye butaziguye ku bijyanye n'inshingano zanyu mwiyemeje zo gufasha Abanyarwanda kumenya amakuru n'ibiriho bibera mu gihugu. Dusanzwe dufite abafatanyabikorwa batandukanye, n'ubu bazagaragara muri marato. Noneho twungutse n'abandi, ngira ngo murabona kino cyumba twicayemo. Iki cyumba ni icya Kigali Arena. Kigali Arena nayo yabaye umufatanyabikorwa wacu. Turashimira cyane Bwana Gaga uhagarariye Kigali Arena waduhostinze uyu munsi, tukaba twicaye muri kino cyumba. Iri ryose ni iterambere n'imbaraga Federasiyo y'Atletisme igenda yubaka, gukorana n'abafatanyabikorwa bari mu cyerekezo kinini cy'iterambere ry'igihugu. Competition mpuzamahanga nk'iyi igira ibihembo. Ibihembo ntabwo ndi bubigarukeho cyane. Icyo nababwira ni uko ibihembo byatanzwe muri competition ishize, y'ubushize, nibyo bizatangwa n'ubundi. Ibyo bihembo birahari, nihagera kugenda tubitangaza za publicite cyangwa mu manama yandi tuzagenda tubisobanurira abantu, ariko birahari. Nk'uko Bwanandekezi yabibabwiye, aho twahagurukiraga n'aho twasozerezaga harahindutse. Hahindutse kubera impamvu ebyiri. Iya mbere ni uko Stade Amahoro ashobora kuboneka gahunda yo kwivugurura, kandi icyemezo twari dufite cya itinerari ya marato cyari cyararangiye, tugomba gushaka ikindi. Tugiye gushaka ikindi rero duhitamo guhindura aho tuzahagurukira, kuko tutari twizeye ibikorwa byo kubaka igihe bizatangirira, ntabwo twari tuzi n'igihe bizasozereza, kandi accreditation dusaba imara imyaka 5. Ubwo twahisemo gusaba accreditation, turi requesting international majora cyangwa umupimyi mpuzamahanga ukora upima route ya marato. Haba harimo ibintu by'ubuhanga bujyanye nabyo, ntabwo ari umuntu uwo ari we wese ujyana mu muhanda ngo apime metero cyangwa ibirometero. Oya, hari ibyo bapima by'umuyaga, direction, ubuzamuke, kumanuka, humidity, ni ibintu byinshi bapima. So ariko tugahagurukira hano, akaba ari naho tuzasozereza. Hari cyahindutse rero gatoya kuri itinerari ya marato, ngira ngo igihe nikigera nabyo muzagera mubibona. Ngira ngo guhera ejo dufite gahunda ya inspection ya new itinerary of marathon. Ni ukuvuga ngo abo turi kumwe mu gutegura bose, ejo tuzabanyuza muri iyo itinerari nshyashya, kugira ngo tubiyumve kimwe. Umuntu wese azakora ibyo ashinzwe, ariko azi iyo rutu nshyashya, kugira ngo azagere igihe namwe tuyicanamo nibitangira gushyuha, kuko hari ahantu bigera bigashyuha cyane, tukarara muri iyo mihanda. Icyo gihe nikigera namwe tuzanyuranamo. Ngira ngo ntabwo ndi butinde, ntabwo ndi bubatindire. Icyo twifuza kubagezaho ni icyo ngicyo: kwamenyesha ko marato iriho, kwamenyesha igihe izabera, kugira ngo tujyanemo, kugira ngo dutangire dufatanye gutegura. Ngira ngo nyuma y'iri jambo baza kubona umwanya uwo ari we wese ushaka kugira icyo abaza, asobanuza cyangwa detaye, turahari kugira ngo tumuhe amakuru ahagije yifuza.
so turabashimiye cyane rero kuba mwigomye mwanya wanyu muri uyu mugoroba mukaza gufatanya natwe kuri gahunda dutangije imyiteguro ya marato murakoze president urakoze ubu nkuko abivuze mu kanya arangije ijambo rye tugeze mu mwanya wo kugira ngo niba hari ikibazo cyangwa ibibazo bisobanuro mwaba mufite ku bijyanye n'iyo Kigali International Peace Marathon ko umwanya n'uyu ngira ngo uwaba afite ikibazo yamanika ukuboko hejuru hanyuma tukamuha indangururamajwi murakoze nitwa Bugingo Fidele umunyamakuru w'Imvaho Nshya nari mfite utubazo tugera kuri dutatu harimo watubwiye yuko iyi Peace Marathon izaba ku itariki 20 ndetse n'ibindi bikorwa bizaba mbere yaho nk'uko byari bisanzwe twagira ngo mutubwire muri makeya abaziyandikisha bazatangira kwiyandikisha ryari baziyandikisha mu buhe buryo ese barasabwa iki ikindi wenda cyaza kuza gusobanurwa n'ushinzwe amarushanwa Peace Marathon yitabirwa n'abantu muri rusange ariko hari uburyo tuba twateguye abakinnyi cyangwa abagomba guserukira igihugu mu buryo buzwi ese imyiteguro yabo imeze gute mwabiteguye gute bazatangira kwitegura ryari bazitegura mu buhe buryo ikindi nshaka kugarukaho ni ikijyanye n'abakinnyi baturuka hanze cyangwa abitabira baturutse hanze y'igihugu mwavuze yuko umwaka ushize 2020 irushanwa ritigeze riba kubera covid n'ubu ngubu ntiyago irarangira nubwo hari ingamba zagiye zifatwa mu buryo abantu imikino ishobora kuba abantu bayirinda ese mubona abakinnyi wenda cyangwa abantu bazitabira baturutse hanze bidashobora kuzabera imbogamizi bitewe na n'ibisabwa kugira ngo abantu ntabwo batangira ubu ngubu ahubwo batangiye mbere basanzwe babizi basanzwe n'abakinnyi basanzwe bakina basanzwe bitoza ahubwo ubu ngubu bagiye gushyiraho akarusho bagiye gushyiraho umwete kuko bazi ko noneho Peace Marathon izaba ku bijyanye n'abiyandikisha ngira ngo nibyo Peter butubwire hari uburyo bwa online aho umuyoboro bari bunyuremo biyandikisha waratanzwe ahubwo ikindi wabajije ni ku kijyanye n'icyo kibazo cya kabiri na abava hanze twabahaye ubutumire abenshi ubutumire barabuhawe abasanzwe bazwi banabikunda ariko hari n'abandi ngira ngo hari nicyo tubahishiye ubwo tuzakibabwira mu gihe cyacyo kuko hari abandi bantu bazwi mu rwego mpuzamahanga bashobora kuzahitabira igihe urushanwa ryacu murakoze hari ikibazo mwabajije ku byerekeye kwiyandikisha ndetse n'abiyandikisha icyo basabwa ni uko ubu ngubu kwiyandikisha ku website batangiye kwiyandikisha ariko abiyandikisha icyo basabwa ni uko umunyamahanga yishyura $30 noneho umunyarwanda bisanzwe yishyura $2000 noneho kuziruka full marathon akishyura $5000 ibyo ni ibisanzwe bikorwa buri mwaka murakoze njyawe nibyo nagira ngo nongereho Visi Perezida byatambutse nakunze kubona abarya gukana ari abakinnyi baturutse hanze y'u Rwanda ese uyu mwaka wenda haba hari ikiri gukorwa kugira ngo abakinnyi b'abanyarwanda wenda babashe kuba bagitwara neza nk'uko biba bikenewe icyo ni icya mbere ikindi nabazaga mu kanya perezida afite ijambo yasaga n'ugiye gukomeza ku ngingo y'imari ariko aba nk'ugitabutse niba bikunda maze kutubwiraho hanyuma ikindi ushobora kubaza ushobora kumenya niba mu bakinnyi bazitabira
mubihugu by'ibihangange wenda mwaza kutubwiramo iby'ingenzi murakoze ati mu bihugu by'ibihangange mwatubwira abazaryitabira ubu biragoye kumenya abazaryitabira kuko abantu bagenda biyandikisha buke buke buriya kumenya neza abazitabira competition nuko tuba tugeze kuri deadline ya registration tugeze ku munsi wa nyuma wo kwiyandikisha niho umenya abazitabira bariho naho ubu ngubu turacyasigaje hafi amezi abiri usanga ku by'ukuri abakinnyi batara nta shusho igaragara watangariza umuntu ku bazaryitabira so kubijyanye n'umubare w'abazitabira nabyo ni nkuko kuko haracyari kare experience nuko yatugaragarije nuko mu cyumweru wundi cyanyuma gishyira marato niho abantu imibare yabiyandikisha niho babe menshi ariko nanone hari ibyo tuba duteganya bishingiye no ku mateka y'imibare y'abantu bagiye bitabira ku byiciro bitandukanye ubwo mvuze ibyiciro bitandukanye ubwo ni marato nini igice cya marato ndetse na run for fun murabizi ko run for fun yari igira abantu benshi cyane kuko haba harimo n'abenegihugu benshi marato igice cya kabiri cya marato ni ukuba half marathon nayo ikagira abisumbuyeho kurusha marato nini so ubushize rero twateganyaga abantu bagera ku 8,000 gutyo ariko tubona hasi gatoya tubona muri za 5 5-6 n'ubu ngubu naho twateganyaga ariko naho bishobora kuzajya hasi nyine kubera ingamba zihari hirya no hino haba mu bihugu byabo cyangwa ibyacu byo kwirinda icyorezo kuko nk'uko bisanzwe mubizi nta muntu winjira mu Rwanda w'umunyamahanga atipimishije ni nako bizanagenda no kuri abo ngabo nta muntu uza mu Rwanda ngo areke kujya mu kato k'amasaha ngahe ngo mupima kugeza ubu kereka hageze igihinduka nabyo bizubahirizwa hari abantu bazakora amarushanwa ariko wo mu gihugu nabo abakina bose bakina barushanwa bose bazapimwa nubwo bikingije hari run for fun ibyo turacyabitekereza neza kubera umubare munini turacyajya inama n'ababishinzwe ngo turebe ikizakorwa kuri bo niba nabo bazipimisha cyangwa tuzubahiriza ingamba za distancing mu guhaguruka kwabo no kugadaringa na rive ibyo byose turacyabirimo tubinoza neza n'izindi nzego zibishinzwe so wagarutse ku kintu ti perezida yatarutse DJ ubundi hari impamvu nayitarutse n'ubundi yasubiranye itaruke nubwo atari ibintu byanjye DJ ku by'ukuri budget irahari ibyo duteganya gukora ariko nk'uko mubizi bigenda bihinduka umunsi ku wundi bitewe n'abaterankunga uko biyongeramo ubwo tukamaximize ya bije uko bagabana ubushobozi bashyiramo ubwo tukasubiramo bije tukareba ibyangombwa ntekereza ko byegereye marato yegereje buriya niho tuba dufite ishusho ya bajeti izakora muri marato tuzayibatangariza rero ntabwo ari ibanga ariko nanone ubu ngubu nta uretse ibyateguwe gusa imibare yateguwe ariko kuyibona no kuyikoresha ubu nonaha nta makuru ahagije turabigirira murakoze nitwa Habimana Sadi ndi umunyamakuru wa Fan Club hari utubazo nkatungayo mfite ndifuza ko perezida aza ntabwo yifuje guhita avuga ingano ya budget cyangwa se ingengo y'imari ariko aze kutubwira niba yariyongereye raporo y'umwaka ushize cyangwa yaratumutswe ubwo turaza kutugereranyije n'iyo mwaka ushize ikindi uze kutubwira ku bafatanyabikorwa ugeze gukomoza kuri Kigali Arena ko yiyongereye mu bafatanyabikorwa b'uyu mwaka uze no kutubwira niba abafatanyabikorwa muri rusange byaba databuja bifatwa n'ubuyobozi ibyemezo bizafatwa nibyo tuzubahiriza tuzaswitchinga we are flexible nk'uko ashobora gufatwa icyemezo cyaguma mu rugo noneho
ariko tutifuza kugeza ubu iyo tunareba tubona bitazashoboka gufata icyemezo nk'icyo kuko ibintu biragenda biba byiza ariko ingamba zizaba zihari icyo gihe ubwo twababwira uko bisanzwe bimeze izo mpunyanya natwe turazifite ariko ingamba zizaba zihari nizo tuzubahiriza. So ikindi waru kamujeho ni aha kwiyandikisha online ubundi yo tugitangira tubigira online ariko ko bigenda byegereza hari giye twashyiraga hamagisha ariko ntekereza ko nubu bitazashoboka mu gihe cya COVID abantu kuza guteranira kuri stade amahoro baje kwiyandikisha ntekereza ko bitazashoboka ntabwo bizashoboka ariko dufite icyizere ko abantu baziyandikisha kuko abanyarwanda benshi bamaze kugira ikoranabuhanga bamaze kugira ka telefone byibura akaba yabaye benshi cyane cyane nk'abo bantu baza kwirukanka marato ntekereza ko abantu bashobora kuba baza muri marato badafite telefone bashaka kuba ari bake cyane kereka abana bazanywe n'ababyeyi ariko abantu bakuru benshi babifite hari uburyo buzakoreshwa abantu bakiyandikisha online kuri telefone zabo bakoresheje mudasobwa zabo so ku buryo bishoboka ariko nanone n'ibyo byo kuza kwiyandikisha hano nabyo ntekereza ko bishobora kuzatekerezwa ahubwo nari nzi kuri bumbaze uburyo abantu bazafata dosare kuko gufata dosare no gufata izindi kits niziramuka yenda zihari ibyo ngibyo nibyo tukireba neza uburyo bizagenda uburyo zaba dispatched ahantu hatandukanye ku buryo abantu bose bataza kuzifata ngaha kuko hazaza mu n'izindi condition kubifata uzaba ugaragaza ikindi kintu kikwemerera nyine ko ushobora kwiruka nk'utanduza abandi cyangwa abantu bari safe so ibyo byose turabitekerezaho uko iminsi igenda ibintu bigenda bihinduka twongeramo ibindi ariko tuzatugenda tubiha communica murakoze nitwa Patrick utubazo twanjye ni dutatu ndakabaza ndabaza Ange ndetse na Olivier nze gusoreza kuri president Ange by'umwihariko navuga yuko nubwo naba na committee yose isanzwe n'iterambere ry'abari n'abategarugori riba ribareba ariko ku ruhande rwawe uri umutegarugori muri iyo committee inshuro nyinshi no rushanwa ryagiye riba twagiye tubona umubare w'abari n'abategarugori cyangwa se igitsina gore ari muke muri no minsi isigaye navuga ko iberwa ku ntoki ariko ni presque ko riri hafi haba hari wera nka special offer mwageneye abari cyangwa abategarugori kugira ngo mubakangurire no kuza kuvanamo ubutumwa butangirwa muri ino mikino ikibazo cyo mfitiye Olivier ni irushanwa ryagiye kuba hafi amezi 24 kuko hashize imyaka ibiri ritaba mutekereza yuko nk'abantu cyangwa se audience itaryibagiwe ino minsi isigaye mubona ari cyo gihe cyane cyo gukora timing yo kuri mediatiza ariko kino gihe uretse amarushanwa ahembwa agiye atandukanye ndetse n'abadamu bagomba kwitabira hari byiciro bitandukanye abadamu bazanahembwamo ariko ni ugushishikariza nabo uretse no kuvuga ngo ni ibihembo iyo dukora siporo ni ukubaka umubiri wacu ndetse n'ubuzima bwiza bya rusange bitarinze no kuguhemba rero ni ukubashishikariza ahubwo cyane kuyitabira uretse no kuba abantu babyinjoyinga cyane ariko n'ubuzima kandi abantu bose bagomba cyane cyane abadamu n'abakobwa bashishikarizwa kuzaba bahari kandi kuko twabonye ni experience nziza nubwo cyane cyane kuri run for peace hakaba na night run turabashishikariza cyane rwose kuzaba bahari bakishima ndetse no mu bijyanye na santé bakaba bikamera neza uretse no kuvuga ngo ni ibihembo bindi bitandukanye tujye tuvuga ngo ibihembo kugira ngo baze ahubwo numva bitaba ari byo twabashishikariza cyane twabashishikariza ko ari na buri munsi batangira no kwitoza muri ibi bihe turimo kugira ngo bazagere icyo gihe nta uziruka ngo yumve afite amavunane henaye murakoze Patrick ku kibazo cyiza watubajije dukurikije igihe twari tumaze Kigali Peace Marathon itaba kubera ibihe twari turimo twe twabo turabona nta mpungenge ntabwo abantu baryibagiwe kuko
murabizi buretse nabo buri giye namwe mwatubazaga uko mwatubazaga rero n'abasanzwe baryitabira niko batubazwaga nta mwongenge rero dufite rwose yuko hari umuntu waryibagiwe kandi turizera yuko abantu bazitabira murakoze cyane uti ese ko hari chogam inama ikomeye cyane izabera mu Rwanda umunsi umwe nyuma ya marato ese hari icyo mwamwarateguriye abo bashyitsi kugira ngo bazarusheho gukunda u Rwanda no kubona ibyiza mu Rwanda ntekereza ko kuri iriya tariki abashyitsi hari abazaba barahageze hari n'abakengera ngo bazaba batarahagera ariko abazaba barahageze kugira ngo mwitegurwa rya chogamu abantu abashinzwe ababishinzwe imyiteguro ngira ngo bazana bamenyesha ko hari niyo marato kugira ngo upakinga parkinge na kambaro ashobora kuzakoresha nazazane costume gusa cyangwa umwenda mwiza zambara mu nama ibyo byo twamaze kubiganiraho na nabafite izo nshingano zo kuyitegura naho kuri bo ntekereza ko iri ya Run for Fund cyangwa Run for Peace ari opportunity nziza cyane kuri bo ko kugera mu gihugu ugahita uhura na event nk'iriya ngira ngo mujya mubona ukuntu biba bimeze nubwo tutize neza ko bizamera nk'uko byajyaga bimera kubera ukwirinda ariko ne no opportunity nziza cyane kuri bo kuza contemplate cyangwa kuzenjoyinga ibyiza biri mu Rwanda kuko nta muntu uri muri iriya Run for Fun ubona ufite ibibazo abantu bose baba relaxe ntekereza ko ari image nziza abanyamahanga bazaba bahari bazakura mu Rwanda murakoze so wewe muvuga ku bijyanye na International Peace Marathon na mu gihe Rwanda zaba ruri kwitegura chogam cyonyine kuba risa nkaho rizaba rihuriranye na chogam bwa byo bivuze iki kuri mwebwe mutegura iyi race murakoze nibaza ko ikibazo cyawe ni cyiza ariko kirisubiza cyonyine kuko kuri twebwe bisobanura ikintu kinini cyane kuko atari uko gusa abanyarwanda n'abanyamahanga bazaba dusuye muri icyo gihe bazabona uko basabana muri ubwo buryo ariko nabo banyamahanga bazabaje muri iyo nama izabara na karyo keza ko kugira ngo barebe uko twebwe twiruka uko dusabana uko nuko iyo marathon nubwo butumwa babukubiye inyuma uko yitwa Peace Marathon izabara karyo keza ko kubereka ko mu Rwanda ari amahoro ko mu Rwanda usibye kiza cya COVID-19 kigisa nkaho cyadusubije inyuma ariko nk'ibindi bihugu byose ndetse n'ibihangange ariko izaba karyo keza noneho ko kugaragaza aho tugeze urakoze umunyamahanga azabona nuko u Rwanda ruriho abanyarwanda bariho malgré ibibazo bihari byatewe na kino cyorezo ariko abanyarwanda bakomeza kubaho kandi batekanye kubanga niba mu Rwanda hashobora kubera inama mpuzamahanga nk'iriya niba mu Rwanda abantu bashobora kujya mu mikino bakidagadura ngira ngo umunyamahanga zahava afite isura nziza yuko mu Rwanda hakiri ubuzima nubwo icyorezo cyagize ibyo cyangiza ku isi harimo n'u Rwanda murakoze umwanya twari dufite w'ibibazo n'ibisubizo ugeze ku musozo keka nimba ari umwe abafite akabazo yumva atagenda atakabajije ariko uko ndeba nibaza ko mwese mwanyuzwe
abari bafite ibyo basobanuza basobanuje nkabansaba rero ko gahunda yaduteranije hano ko twayisoreza hano murakoze.